umva nanjye nshaka ubusobanuro bwa Clarisse. Hano hari inshuti yatwandikiye dusaba ko twayisobanurira izina Clarisse nkuko tubimenyereye. Iyo ukeneye ko tugusobanurira izina runaka ubinyuza muri comment tubwira kugira ngo tuzarigusobanurire. Reba niba uri mushya hano kuri Media Empire ubwa mbere utangiye kubana natwe bimenye kugira ngo udacikwa n'ibyiza tugeza ku bandi kandi nawe byakurera. Rero mukuzuza ibyifuzo by'umufana wacu reka tumusobanurire izina rye nkuko bidusabye, ndetse namwe mwese mwifuzaga kumenya ibisobanuro by'iri zina Clarisse mubonereho kuryumva. Clarisse ni izina rihabwa umwana w'umukobwa rikomoka mu rurimi rw'ikilatini ku ijambo Clarus rikaba risobanura ikirangirire. Hari byinshi biranga aba Clarisse rero ari nabyo tugiye kwibandaho by'umwihariko. Gusa nanone mbere yuko tubivuga reka dusuze kandi duhe ikaze buri umwe wese uhisemo kubana natwe hano kuri Media Empire mu gitwara ibisobanuro bw'amazina. Njye basuza nkana ikaze ndi ISINGIZWE Edith. Ikaze nanone by'umwihariko kubitwa ba Clarisse nimwegera afite tubabwira ibibaranga cyangwa se tubasobanurire uko muteye. Si uko nawe utitwa kuhejwe ahubwo nawe uritsanga kuko ushobora kuba utitwa ko ariko ukeneye kumenya ubusobanuro bw'iri zina kubw'impamvu zitandukanye zirimo kuba uziranye n'umuntu witwa Clarisse, kuba ufite umwana witwa ko, kuba uri inshuti n'umuntu witwa Clarisse cyangwa se ukaba wifuza kuzaryitirira umwana wawe. Rero tudatinze reka dutangire n'ikintu cya mbere kiranga umuntu witwa Clarisse, aho Clarisse ari umuntu ukunda impinduka, akaba umuntu wihinduranya ku buryo usanga rimwe na rimwe ari umunyamahoro ariko ikindi gihe ugasanga ari guhangana. Kabiri, Clarisse usanga ari umuhanga ndetse w'umunyembaraga. Ikintu cya gatatu mu bintu biranga aba Clarisse nuko Clarisse usanga ari wa muntu ukunze kugira inshuti nyinshi, aho dushobora kuvuga ko ari umuntu ugira amaraso akundwa. Kane, Clarisse ntabwo ari umuntu woroshye, arikanyiza najya ava ku izima kandi kubera ukuntu yigirira icyizere bituma agira igitugu. Ikintu cya gatanu mu bintu biranga aba Clarisse nuko Clarisse ari umuntu ushobora guhinduka mu buryo bworoshye kandi akaba yavamo ikihebe. Ubwo turavuga ahanini mu myitwarire, ni umuntu guhindura biba byoroshye cyane ku buryo kumwerekeza aho ushatse ko yerekeza bishobora gukunda. Gatandatu, Clarisse ni umuntu ukunda gukora ariko nanone umusaruro we ntugaragara ugereranyije n'imbaraga aba yatakaje ndetse n'umwanya. Ahangaha urumva ko gukora arakora ariko nanone ntabwo bikunze kubaho ko umusaruro we ugaragara cyangwa se ntabwo umusaruro uba ugaragara ko ufatika bihwanye n'ubushobozi cyangwa imbaraga aba yabitakajeho. Ikintu cya karindwi mu bintu biranga aba Clarisse ni uko usanga nanone ari abantu bakora ibintu ntibabirangize. Umunani, Clarisse yanga cyane umuntu usuzugura igitsina gore akaba yamuziza ko nawe ari umugore akamupfobya cyangwa se akamuvuga nabi. Ibyo bintu abizira urunuka cyangwa se abyanga urunuka kuko aba yumva ko igitsina gore gishoboye. Ikintu cyakindi mu bintu biranga aba Clarisse turaganisha ku bijyanye n'igihe akiri umwana. Clarisse akiri umwana nabwo usanga arangwa no gutegeka, kwikubira no kugira ishyari. Kwikubira ni kumwe umuntu aba yumva ko ibintu byose yabigira ibye ntihagire undi muntu babisangira cyangwa se babifatikanye. Ikintu cya 10 mu bintu biranga aba Clarisse nuko Clarisse usanga ari wa muntu uzi kwambara neza, abazi ibintu bigezweho by'imirimbo nk'imikufi cyangwa se ibindi bintu bijyanye n'ubwiza. Niba umaze kwiyumva rero cyangwa ukaba umaze kumvira izina utaryitwa ariko ukaba uzi umuntu witiriwe izina, jya muri comment tubwire uko waryumvise. Ubaye nawe ukeneye ko tugusobanurira izina ryawe kandi cyangwa iry'undi muntu runaka wabinyuza muri comment ukatwandikira izina tuzagusobanurira ubutaha. Reka dushimire buri umwe wese wahisemo kubana natwe kuva dutangiye kugeza ku musozo hano kuri Media Empire mu gice twari ubusobanuro bw'amazina. Njye mwumvaga kuri mikoro nk'ibisanzwe ndi ISINGIZWE Edith. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza, tuzasubira ubutaha.